Wowe utunga imfubyi i Kigali witwa nde? Wowe utwishyurira amazu witwa nde? Wowe waduhaye aho kuba witwa nde? Wowe waduhaye abagabo witwa nde? Wowe utwicaje muri Dove munyumve, haleluya! Arabwira ngo: "Witwa nde? Urinde? Wowe waduhaye diporome witwa nde? Wowe waduhaye perimi witwa nde? Wowe waduhaye imodoka witwa nde?" Arayibaza ngo: "Urinde?" Ariko reka mbabaza, ubundi mwe muboneye Imana idutungiye i Kigali? Ese ubundi abavuka i Kigali ni bande? Muzamure ibiganza abavuka i Kigali. Abavuka i Kigali turabaruta n'ubundi, ni hahandi hanyu muri bake gusa mwe. Ubu koko Imana idutuje i Kigali, Mose arayibwira ngo: "Mbabaye, witwa urinde ko waduhaye abana?" 2004 nacuruzaga ibisheke ahantu, kubera kubyikorera mpetama umugongo. Mpura n'umukecuru umwe twari duturanye, arambwira ati: "Ariko wowe ibintu wirwa wikorera uzapfa utabyaye." Gusa sinabyaye, mfite umwana w'umukobwa mwiza usa na se witwa Beni. Mana we, witwa nde koko? We waduhaye abana witwa nde? Haleluya! Witwa nde? Ariko mwaretse tukanariza ku Imana, tukajya dutindana nayo. Murabona ukuntu musigaye musa? Bwira uwo mwicaranye ngo si uko wasaga, twari twarahombanye. Witwa nde wowe uduha kwambara tukaberwa? Witwa nde? Abaza Imana ngo: "Mbwira, witwa nde?" Imubwira amazina yayo mu bice 36 mu Kuva. Iramubwira ngo: "Uzabwire Farawo ngo nitwa Ndiho. Natabyumva uzamubwire ngo ndi uwo ndiwe. Nashidikanya uzamubwire ngo ndi Uwiteka. Nubona byamucanze uzamubwire ngo nitwa Imana ishobora byose." Haleluya! Iyo dutindana nayo ishobora bingahe? Murabyemera ko ibishobora? Ni ukuri irabishoboye. Ikibazo dufite ni ukutayigirira icyizere cyangwa ntidushyire mu bikorwa ibyo itubwiye. Kansoreze kwa aka ngaka dusenge. Umusore umwe ngo yari umusore mwiza, yari umusore mwiza, ariko ngo Imana irangije imwima ibintu bibiri: imwima akazi, imwima amafaranga, imwima n'umugore. Arangije abwira Imana ati: "Imana, undeme ungire mwiza nk'uku, ariko unyima amafaranga n'umugore." Aravuga ngo: "Wakunyereka nkakubaza ibibazo." Iramubwira ngo: "Uzaze umbaze." Ngo agiye mu nzira kubaza Imana ibyo bibazo, ngo ahura n'umukobwa mwiza ariko wabuze umugabo. Umukobwa aramubwira ngo: "Ugiye he?" Ati: "Ngiye kubaza Imana impamvu yangize mwiza ikanyima umugore, ikanyima n'amafaranga." Ati: "Aha." Ati: "Nanjye uyimbarize, yangize mwiza ariko inyima umugabo." Ati: "Nawe ndumva duhuje ikibazo, ndayikubariza." Ageze hirya ngo asanga igiti giteye hejuru y'amazi ariko cyumye. Kiramubaza ngo: "Ugiye he?" Ati: "Ngiye kubaza Imana impamvu yanyimye amafaranga, ikangira mwiza, ikanyima n'umugore." Ati: "Uyimbarize impamvu yasize hejuru y'amazi nkaba ndatoshye, kandi ibiti biri hejuru y'amazi byose bitoha." Ati: "Ndayikubariza." Ageze hirya ahura n'intare. Ati: "Ugiye he?" Ati: "Ngiye kubaza Imana impamvu yangize mwiza ariko ikanyima amafaranga n'umugore." Ati: "Uyimbarize impamvu yantuje mu ishyamba ikanyicisha inzara." Ati: "Ndayikubariza." Ageze ku Mana iramubwira ngo: "Uje gukora iki?" Ati: "Nkuzaniye ibibazo, ariko hari n'abandi bantumye." Ati: "Banza ibyawe." Ati: "Wangize mwiza unyima umugore n'amafaranga." Ati: "Undi wagutumye ninde?" Ati: "Ni umukobwa wagize mwiza ariko mwima umugabo." Ati: "Ikindi ni igiki?" "Ni igiti kiri hejuru y'amazi ariko cyananiwe gutoha kandi kiri hejuru y'amazi." Ati: "Ikindi ni igiki?" Ati: "Ni intare iba mu ishyamba ariko yishwe n'inzara." Ati: "Subirayo uhere ku mukobwa, umubwire ko umusore wa mbere bazahura akumva aramwishimiye, igisubizo cye niwe mugabo we." Ati: "None igiti cyo?" Ati: "Uzakibwire ko mu mizi yacyo harimo amabuye ya zahabu, niyo atuma kidatoha. Kizashaka umuntu w'umukene ayacukura, ayakuremo, akire, nacyo gitohe." Ati: "Aha." Ati: "None intare?" Ati: "Intare uzayibwire ko umuntu bazahura bwa kabiri utagira ubwenge izamurye n'ibyo kurya bye bihari." Aragaruka, ageze ku mukobwa ati: "Imana yambwiye ko igisubizo cyawe ari umusore muzahura ukumva uramukunze." Umukobwa ateka: "Nkubwire, burya cya gihe untambukaho bwa mbere waratambutse nsigara numva nashize. Wambabariye ukantwara tukibanira?" Umusore ati: "Reka, njye mfite ubutumwa bw'igiti." Uriya abantu bari kurenga ku bisubizo byabo kandi barasenze Imana. Umukobwa ati: "Wanze kuntwara?" Ati: "Ndanze." Ageze ku giti, giti biti bimeze bite? Ati: "Imana yavuze ko mu mizi yawe harimo amabuye y'agaciro, uzashaka umukene akayacukura akayakuramo nawe ugakira." Igiti kiramubwira ati: "Wambabariye ko ari wowe mbonye, aya mabuye wayacukuye ukayatwara ugakira, nanjye nkamera nk'ibindi biti?" Umusore ati: "Ngewe mfite ubutumwa bw'intare." Mureke mbabwire mwabarokoremo, ntabwo ari uko tutasenze, Imana yaravuze, ahubwo hari ibindi turarikiye. Ariruka. Ajya kureba intare, agere ku ntare, intare atuje gukora iki? Ati: "Imana yakubwiye ngo iki?" Ati: "Yambwiye ko umuntu uzabona utagira ubwenge uzamurya." Intare ati: "Reka nkubwire, ubushize warancitse, ariko nkurikije uko nkubona, ndabona nta bwenge ugira. Ubu urabona wancika." Intare iramufata, iramurya. Ubu Imana hari uko itaregeriye uyu muntu? Mumaze igihe kingana iki musenga? Aho mwasengeye ntiduhura n'ibisubizo byacu, ariko tukabicaho. Mu kanya ugatangira turi kwitotoma: "Njyewe Imana yarandama, njyewe yoza kuba n'umupagani." Buriya ntabwo ikibazo ari uko utari umupagani, ikibazo ni uko utumvisha ibyo Imana yavuze. Ngo umugabo yirutse ku rukwavu, ruramusiga, ruramusiga, agafata aho ruvuye. Ngo abonye rurenze, yifata mu mugongo, aravuga: "Turancitse wa rukwavu we." Ati: "Shati yombi mugamba nkweretse." Buriya ntabwo ikibazo ari uko utari kudakira kwawe, kudatera imbere kwawe si ikibazo cy'Imana, ni ikibazo cyawe. Ndimo ndibaza ngo utindanye nande? Utinze mu biki? Kuki ibintu bigutinyuka byaragutinyaga? Mose ngo bamurebye mu maso, Mose ngo baratinya, bagira ubwoba. Mose abaza Imana ngo: "Mana, witwa nde?" Iramubwira ngo: "Nduwo ndi we." Imubwira amazina yayo, iramubwira ngo: "Uzagenda ubwire Farawo ko wabonanye nanjye." Mose abwira Imana ngo: "Nyongera kandi kamwe, nibura bibe bine." Yasabye iki kindi? Yasabye umufasha. Buri wese akeneye umufasha mw'ubu butayu. Hari ibyo udashoboye abandi bashoboye, ibyo rero udashoboye abandi bashoboye, shaka abafite ibyo bakurusha kugira ngo utere intambwe. Niba nahanura sinabwiriza, niba nabwiriza sinaririmba. Impano zose zirafashanya. Abantu batindanye n'Imana rero bagira uko bameze bitandukanye n'abandi. Ariko twasomye ijambo rivuga ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rigire rite? Rihere. Ndagira ngo munyemerere, amasaha yagiye, dufate umwanya dusenga. Umwanya nk'uyu nguyu baba bateguye, hajya habonekamo umwanya uhagije wo gusenga Imana. Ndumva nifuza ko dufatikanya tukabwira Imana ngo: "Mana, twiriwe imbere yawe, ariko dukeneye kongera kumenya neza urinde, witwa nde, ko utubesheje mw'ubu buzima." Nimuvuge ngo amen, haleluya. Ariko hari abantu bumva baryohewe no kumenya Imana. Kumenya Imana biraryoshye. Iyo ugize umugisha wo gutindana nayo, uba wumva biryoshye. Ikibazo dufite ni uko abantu basubiye inyuma, abantu bagenda basubira inyuma. Abantu basigaye bakizwa amasaha makeya. Sinzi ikibibatera gukizwa amasaha makeya. Icyampangaye amasengesho musengeye ahangaha aducume, tuzongere duhure ntawe urasubira inyuma. Tuyavamo abantu bakagwa. Sinzi ibintu bibamara ubwoba. Ni ibiki byabamaze ubwoba bituma abantu bakora ibyaha? Buriya dufite umwanzi uduhiga, Satani. Iyo dusubiye inyuma akadufata, araduconshomera. Ngo impyisi yirutse ku ntama, ngo bigeze ku rwobo, intama ibona umwobo irawusimbuka, impyisi wugwamo. Intama irebye inyuma ngo ibone icyayirukansaga nta gihari, aravuga ati: "Ariko impyisi ibaye iki?" Ati: "Uwasubira kureba ikibaye." Abantu bari gusubira inyuma kurebya. Ngo impyisi intama igeze ku rwobo isanga impyisi kiri kwigaragura. Intama ati: "Imana irakumpaniye warundiye." Impyisi ati: "Wambabariye ukankuramo, ko nunkuramo nzabwira impyisi zikaba inshuti z'intama." Intama ati: "Ubwo ntiwandya?" Ati: "Ni ukuri sinakurya." Sibwo intama n'impuhwe zayo. Abantu bari gukora ibyaha kubera impuhwe, ngo ntamusomye yapfa. Yapfuye se? Ibi ni ibiki? Ariko ubundi ikuramo impyisi, iyigejeje hejuru ihita iyifata mu ngoto. Ngo mu gihe bigunda umukana, Bakame irahagera, ibaza intama ati: "Bigenze bite?" Intama ati: "Ngiriye impyisi neza, ariko iri kunyitura kundya." Bakame ati: "Ariko wa mpyisi we, nawe nta mpuhwe ugira, rekura intama umbwire uko bigenze. Bigenze bite?" Ati: "Nari nshonje neza, ariko ukirukankaho gisimbuka umwobo nkugwamo, igarutse nkuramo, none mbure kuyirya?" Bakame ati: "Ariko nyereka uburyo waguye mu mwobo." Impyisi irasimbuka isubiramo. Bakamibwira intama ati: "Ngaho genda, nugaruka ibizakubaho ntuzambaze." Ubu ndagira ngo mbabwire ko ibintu birimo birica abarokore ni ukugenda basubira inyuma kandi barigeze kumenya Imana. Basenze, bene data batangiye basenze, ariko nanjye numva nifuza ko munyemerera tugahagura, tukabwira Imana ngo: "Mana, dukeneye imbaraga zo gutindana nawe." Nimuhaguruke dusenge. Ndahamya neza ko Tutibeshye, kugukurikira ni byiza, ntacyo bidutwaye kugukorera. Ibendera ryawe rizahora rizamuwe kuri twebwe. Wasezeranye natwe isezerano. Ko tutazakureka, Yesu we, turakwemera. Mana, turakwemera. Haleluya. Turakwemera. Abantu bo muri Bohoka, turakwemera. Data, turakwemera. turakwemera. Turakwemera, turakwemera. Aba babyeyi bari hano barakwemera. Haleluya. Ntabwo twari kuza hano tutakwemera. Impamvu twiriwe muri iyi salle ni uko tukwemera. Dusobanukiwe neza yuko uri Imana ishobora byose. Iri teraniro tubayemo, turasabye kugira ngo ibyacu, ibyo abantu badashobora, ubidushoborere, kuko izina ryawe ni izina rihebuje, ni izina ritangaje, ni izina riruta ayandi mazina. Ababyeyi bahagurutse, abagabo bahagurutse, abasore.